Hello? Hello, baby. Ese uri hehe? Ndi kumwe na Fabu, ngiye gufata train njye kujya Arizona kureba wa mubosi wa bya bintu bya marketing. Waramutse gute se kubyuza utameze? Mana yanjye, mana yanjye wa Fabrice, mana yanjye wirirwa uhoza mu kanwa kawe. Ese ibyo ngibyo nibyo nakuzaniye hano muri Amerika? Yego. Byutse uvuga nabira. Ariko noneho mbyutse mvuga nabi gute? Ntusure urumva utari kuvuga nabi. Niba nkukeneye sinkubone, ubwo umara iki koko mu by'ukuri? Hmm? Nyine sumbone. Saa 3 ntabwo twari turi kumwe ra? Ubu se saa Umva rero yine? nkubwire, umva rero nkubwire. Ndabona amaherezo ari ugusubira iwanyu mu Rwanda. Yego. Urasubira iwanyu. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo nakuzaniye. None se Ibyo twumvikanye ntabyo uzi. None se wanzaniye ngo njye nirirwa ncikagurika umugongo buri kanya, buri segonda, buri uko Umugongo ushaka? si uwuhe? Ufite uwuhe umugongo uri kuvunika? Yego. Agasaha kamwe niko wumva wavunitse umugongo? Bebe, ntabwo ndi ikimasa. Ntabwo ndi ikimasa cyangwa inka ikora ibintu buri kanya, buri segonda. Urasubira iwanyu rero nimba ari ibyo ngibyo. Buri gihe za gahunda na Fabrice na bande na bande na bande na bande. Icyo nagukoreye mu Rwanda urakizi. Wagiye kuva hariya ubizi neza. Ntabwo njye Nagutakaje, wibuka amafaranga nagutakaje wowe? Ntabwo njye nari nzi ko rero ari byo ngomba kuzajya nzanirwa nkora buri Amafaranga segonda. njye nagutakaje Bose wowe ndisaza. urayazi. Aya, ntabwo ibyo ngibyo nari mbizi ko wagira ngo bivuze, wagira ngo ni agahinja wari murakururana uba waje Umva ukurura. nkubwire, umva nkubwire. Isaha imwe niyo uri kuririraho gutyo. Mbese Kubyemba. wagira ngo nyiriwe nkora ibintu mu masaha 24? Twasezeranye ko nimba mbikeneye ngomba kubibona. Yego ko. Mu gihe Oya. mbikeneye ugomba kuba uhari. Rero ntukansimbuze izo gahunda zawe na ba Fabrice ntazi. Ntabwo ibyo ngibyo ari byo nari nzi rwose. Nimba ari ibyo, ndaza gufata train ngaruka nkate nongere nsubire iwacu. Nimba ari ibyo, ntabwo naje gutura. Reka nsoze business zanjye naje. Ntabwo nari mbizi, ahubwo birantangaje. None se koko uri bugende? Wambabariye basi ukaza tukabanza tukumvikana. Oya, nta na discipline, nta Ibyo, n'iki, baby. nta n'ikinyabupfura. Baby, Umpamagaye ndakwinginze. gusa umpamagara ndi mu bantu abagize ngo ngende igikoresho cyawe. Love, wareka ukanyumva basi bwa nyuma. Ega niwo ubitera bino byose, ubu byuka ugenda utambwiye. Urantangaje. Mwese ko mbyutse nkakubura, love.